imikoreshereze inoze y'umuhanda ni uburyo bushobora gutuma impanuka zihuberamo zikumirwa mu gihe abakoresha bubahiriza amategeko agenga imikoreshereze yawo, buri wese akirinda ikosa iryo ari ryo ryose rishobora guteza impanuka. Ni muri urwo rwego Polisi y'u Rwanda yashyizeho ubukangurambaga bwa Girayo Amahoro butangirwamo inyigisho zirebana n'imyitwarire ikwiye kuranga abakoresha umuhanda. Muri iki gihe ubukangurambaga bwongeye kwibanda ku batwara ibinyabiziga, aho bibutswa kwirinda amakosa bakora akaba intandaro y'impanuka zibera mu muhanda. Muri iki kiganiro turumva umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda hari bugaruke ku ishusho y'umutekano wo mu muhanda muri rusange, turaganira ndetse n'abatwara ibinyabiziga nabo bagaragaza amakosa akunze gukorwa na bamwe muri bo. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda aratangira aduha ishusho y'umutekano wo mu muhanda, anatubwira impamvu ubukangurambaga bwongeye kwibanda ku batwara imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ndetse n'iz'imizigo. Umutekano wo mu muhanda muri iki gihe umeze neza muri rusange, bisobanuye ko urujya n'uruza rw'abantu, ibinyabiziga, ari imodoka zitwara abagenzi, ari n'imodoka zitwara ibicuruzwa, ziragenda neza. Ariko ntibivuze ko hatabamo rimwe na rimwe impanuka, ariko muri gahunda ya Gira Amahoro nibyo tuganiraho, tugarukaho buri munsi, dukangurira abatwara ibinyabiziga gukomeza kwitwararika no kubahiriza amategeko n'amabwiriza agenga umuhanda. Gahunda ya Gira Amahoro ni ngari ariko burya gahunda ya Gira Amahoro ngira ngo twibukiranije igamije gukumira. Iyo ukumira kwigisha bihoraho. Gira Amahoro nk'uko navuze ngo ni ngari igenda ifite ibyiciro bitandukanye. Tugenda tugaruka ku ngeri zitandukanye z'abantu bakoresha umuhanda, ari abatwara ibinyabiziga binini, abatwara amakwasiteri cyangwa imodoka zitwara abagenzi, abatwara moto, abatwara amagare ndetse n'abanyamaguru. Kuko izo ngeri zose cyangwa ibyo byiciro byose mvuze byose bikoresha umuhanda. Rero gukumira cyangwa umutekano wo mu muhanda urabareba bose. Rero Gira Amahoro muri iki cyiciro turimo tuzakomeza tugaruka no ku bindi byiciro nk'uko uko iminsi igenda iza, uko tugenda imigisi igenda isimburana, tuzakomeza twibanda no ku bindi byiciro twibukiranya, kuko nk'uko nabisobanuye gukumira nicyo kibanze kurusha ikindi icyo ari cyo cyose. Ku ruhande rw'abatwara ibinyabiziga nabo bemera ko hakiri abantu bakoresha umuhanda nabi bagakora amakosa ari nayo ntandaro y'impanuka. Amakosa ni menshi cyane cyane mu muhanda, twebwe dukora n'amakosa menshi cyane agiye atandukanye, ariko cyane cyane nko gutwara abantu benshi cyane ugatende kukarenza urugero, iryo ni akenshi bari ikosa ry'umushoferi, kandi nabyo bishobora guteza impanuka, kuko niba utwara abantu benshi cyane ntabwo abo bantu bari mu mutekano uhagije. Ikindi ushobora gutwara ugakoresha umuvuduko mwinshi cyangwa supidi gavana ikaba yaragize ikibazo, ntujyana imodoka mu igaraje ngo bongere basubizemo supidi gavana, ukaba warenze umuvuduko bikaguteza impanuka. Ikosa rishobora kubaho ni ukuba utakubahiriza amategeko y'umuhanda. Iyo igihe cyose kuko mu muhanda haba harimo ibirango by'uko ugomba kugenda muri uwo muhanda, hari ahaba hagomba kugenda gake kubera hari abanyamaguru bahambukira. Icyo gihe ni ukuvuga ngo niyo uhageze ugomba gukora tasiyo. Amakosa ajya kubaho ni nka kiriya gihe umuntu aza akadepansa bitemewe, yenda akambukira nk'ahantu bitemewe, hari abanyamaguru, hari izindi modoka zigiye kuhaca, yenda zibyemerewe ugahita uzinjirana icyo gihe ukoze ikosa. Amakosa ateza impanuka kenshi na kenshi amwe aza ku burangare bw'umushoferi, igihe cyose yarangaye cyangwa se akaba yatwara yafashe kubisindisha. Nk'abashoferi ntabwo twese imyumvire ari imwe. Hari ushobora kuba atwaye imodoka uyu munsi wenda aribwo akibona driving permit, akumva ko yabaye mukuru cyane yisumbuye kuwasize hasi, ariko siko byakagenze. Ari abagenda, ari abakoresha amaguru mu muhanda, ari abakoresha ibinyabiziga, abo bose duhurira mu muhanda natwe dutwaye imodoka. Hari nk'impanuka mperuka kubona, imodoka yagonze umunyonzi, ariko muri uko kumugonga ubona ko nubwo yamugonze nubwo umunyonzi umushoferi avuga ko yari mu makosa, ariko bijyanye n'aho umushoferi yahagaze ubona ko yari afite speed, yari afite umuvuduko.
Abatwara ibinyabiziga baratanga inama kuri bagenzi babo yo gufata iya mbere mu kurwanya impanuka zibera mu muhanda bubahiriza amategeko agenga imikoreshereze yabo nk'uko ari. Imyitwarire ya mbere ni uguha umwuga w'agaciro akora k'akazi k'ubushoferi, ubundi akubahiriza n'amategeko y'umuhanda. Uko buri kintu cyose mu muhanda harimo ibimenyetso, wubahiriza amategeko y'umuhanda ntabwo za mpanuka ziza zitunguranye zimwe na zimwe urazirinda kuko hari ziba zigaragara, umuntu impanuka zikaba ubireba akaba bayadepanjira akabagonza, undi kandi uwagonze baza gupima n'ubundi akemera rya kosa ko ryabaye kubera ko amaze kubona ko ababishinzwe bahageze, ariko yaba yabyirinze hakiri kare yaba yakumiriye. Ubutumwa naho abagenzi banjye ni uko tugomba gutwara abagenzi tubishyizeho umutima n'ubwenge bwacu bwose, kandi tukabatwara neza tukabagezayo amahoro. Muri make tubikore tubikunze kandi tubikore neza. Ni ukuri nk'umuntu utunze imodokari, njyewe ubutumwa namuha ni uko IPS bakureze muri kontorore, uba ugomba kuyishyiramo kandi wanayishyiramo ukayigumishamo ukayikoresha kubera ko uburinze ubuzima bwawe. Icyo mbona ni uko mu muhanda dukoresha nyabagendwa hakabaye habamo koroherana. Koroherana numva umushoferi utwaye imodoka yakorohera umunyamaguru atitaye ko umunyamaguru ari mu nzira ye yemewe nka zebra crossing cyangwa ari atari muri zebra crossing, ahubwo ukamufata nk'umunyamaguru ukamufata nk'umunyantege nkeya, noneho wowe ukamwubahiriza akagenda nawe ukagirayo amahoro. Kandi numva ko iyo umuntu wese atashye neza nta mpanuka akoze nta wahohoteye mu muhanda arara neza agatekereza neza n'ejo gutyo gutyo, twese turamutse twubahirije abanyamaguru tukubahiriza ayo magari tukubahiriza izo moto tukabafata nk'abanyantege nkeya kuri twebwe dufite ibinyabiziga byisumbuye ku byo bo bari gutwara, byaba byiza n'impanuka zagabanuka mu mujyi wa Kigali ndetse no mu gihugu. Mu gusoza ikiganiro hari ubutumwa umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda atanga ku batwara ibinyabiziga hagamijwe kurushaho kubungabunga umutekano wo mu muhanda. Ubutumwa tubagenera, icya mbere umurimo wabo ni uw'agaciro, icyo ni kimwe. Ariko kuba umurimo wabo ufite ako gaciro ni byiza ko bibuka ko bikoreye ibintu bikenewe mu buzima bw'abantu bwa buri munsi, ndetse naho bagenda batwaye ibinyabiziga byo mu muhanda harimo n'abantu n'ibindi bikoresho bagomba kwitwararika. Kuba bafite ibinyabiziga binini ntabwo bivuze ko bafite imbaraga nyinshi ku buryo bahutaza ufite ikinyabiziga gitoya cyangwa utagifite ukoresha umuhanda. Bagomba kwitwararika iyo bari mu muhanda, kureba abagenda n'amaguru, kureba abagenda ku binyabiziga bitoya nk'imodoka ntoya, abagendera kuri moto n'abagendera ku magare, ntibabahutaze. Kuko iyo ubonye nk'imodoka nini igonze ikinyindi kinyabiziga cyangwa moto cyangwa igare igiturutse inyuma, uhita ubonamo ko harimo uburangare bukabije. Nubwo izo mpanuka nk'izo atari nyinshi cyane ariko nazo ziragaragara, uhita ubonamo ko harimo wenda kuba yasuzuguye undi ukoresha ikindi kinyabiziga gitoya cyangwa undi ugenda n'amaguru cyangwa habayemo uburangare kutitaho. Icyo dusabyeho rero ni uko igihe cyose bagenda bazajye bashyiramo intera ihagije ku buryo hagati ye n'ikindi kinyabiziga cyangwa n'undi ukoresha umuhanda harimo intera ihagije imuha uburyo bwo guhagarara iyo bibaye ngombwa cyangwa kugabanya iyo bibaye ngombwa, kugira ngo arusheho kwizera umutekano we w'ikinyabiziga cye n'abandi bose bakoresha umuhanda. Rero turabibutsa nanone ko bagomba kubahiriza amategeko nk'uko babyize, nk'uko babisobanukiwe, nk'uko tubibibutsa gutwara ibinyabiziga batanyu bisindisha, igihe cyose kwambara umukandara batwaye imodoka, igihe cyose kutavugira kuri telefone batwaye imodoka, igihe cyose kubahiriza amategeko n'amabwiriza bigenga umuhanda byose. Ntibabikora kuko babona umupolisi mu muhanda, ntibabikora kuko hari kamera babona, bagomba kubikora kuko bigomba kuba imwe mu ndangagaciro ziyobora cyangwa zigenga imyitwarire y'abashoferi bose, ari abo batwara imodoka nini, amakamyo manini n'amatoya n'izindi zose. Bagomba kuba bafite izo ndangagaciro ko igihe cyose bari mu muhanda bagomba kubaha uburenganzira bw'abandi bakoresha umuhanda. Wari uzi ko 80% y'impanuka zo mu muhanda ziterwa n'imyitwarire y'abawukoresha? Yego, nyamara zakwirindwa. Dore uko byakorwa.
turifuza ko abakoresha umuhanda bose bagira imyitwarire yimakaza umutekano mu muhanda kubw'amahitamo kugeza ubaye umuco. Umutekano mu muhanda kubw'amahitamo bisobanuye guhitamo kubahiriza amategeko agenga imikoreshereze inoze y'umuhanda, nko kubahiriza umuvuduko wagenwe, kwirinda gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha, kwirinda gukoresha telefone utwaye ikinyabiziga cyangwa wambuka umuhanda n'ibindi. Umutekano mu muhanda kubw'umuco ni ukwirinda icyo ari cyo cyose cyateza impanuka, bikaba indangagaciro na kirazira. Igihe umutekano mu muhanda wabaye amahitamo ya muntu, kugeza ubaye umuco n'indangagaciro tubana nazo, impanuka zitwara ubuzima bw'abantu zikanangiza ibintu zagabanuka cyane. Umutekano mu muhanda ni inshingano za buri wese ukoresha, kandi ishingiro ryawo riri mu kubahiriza amategeko agenga imikoreshereze yawo ndetse no kurangwa n'ubworoherane. Ibyo byose nibyubahirizwa, impanuka zibera mu muhanda zigatwara ubuzima bw'abo ukoresha cyangwa zikabasigira ubumuga budakira zizacika. Dushimiye bakurikiye iki kiganiro, naho ubutaha.